Iyo risanzu mutima musha rizari barisha Iyo risanzu mutima ushaje ari kushaka kwakira rizari buhindura umuntu akaba musha Fly play skli triple la primera Turagushimiye ko ngundi twari dufite amasezerano titwari dufite imana rurema twarabo kugirirwa nabi nkabandi bose twari mu mwijima w'icura burindi Yesu Yesu ibyo wakoze ta muryango wabikora ta bwoko bwa bikora ta babyeyi bari kubikora abise bakaminuza ndi bari kubikora abafite amadoktora ndi bari kubikora ah haleluya mwizina rya Yesu Kristo niyo mpamvu mila alo beganimea fraile de la la cri de besclia la chine Oya. Twahisemo. Twaramaramaje. Ntitu tagusubira inyuma. Oya. Lila lebala belebala. Bibiri yabango basubira inyuma umutima w'Imana nduza. Tacho twasize inyuma. Tacho twasize muri Egiputa. Twavuyeyo n'abana bacu n'ibyacu n'amatungo yacu. Hallelujah. Nibyo gukorera Imana. Prilebega. Afrika nine asilidela. Waraducunguye Yesu Kristo waratubohoye twarabuhotse tugenda twarabuhotse imitima yacu iyi kuvuga iyo tugutekereza ndagushimiye umugisha mugaragu w'Imana umugisha umubyeyi wacu komeze umumwambika imbaraga haleluya ndizera kuzamuha iherezo ryiza imirimo yagiye akora amina haleluya n'icyitegererezo kuri twebwe ni kimenyetso cy'ubumana imana iriho fula meli benyani shili imana iriho uriho twarakubonye uriho kurakora uriho uzakora uriho hari byo wahinduye uriho muri twebwe uriho mu bitekerezo byacu uriho mu mibereho yacu uriho mu mikorere yacu uriho mu buzima uriho mu mitekerereze uriho mu myumvire uriho mu mirebere Haleluya ubugingo bwarahindutse bwinjira muri Kristo Yesu niko ijambo ry'Imana ryavuze turagushimiye umugoroba dushimiye ko tuvuganye nawe utanga umugisha ku muntu wese wateye intambwe akaza hano haleluya mugirie neza mana bibiri iravuga ngo guterana amateraniro yabamo haleluya mu izina rya Yesu Kristo ubwiza bw'Imana no kugira neza kw'Imana gusange buri muntu wese wateranye uyu mugoroba dusabiye umugisha baririmbyi dusabiye umugisha protocol dusabiye umugisha umucuranzi dusabiye umugisha wakoze ku byuma dusabiye umugisha warambuye ibiganza dusabiye umugisha igikorwa cyose dusabiye n'umugisha umuntu wese wateranye tugiye gusubira mu mago byane natwe turinde turagire mana iri joro turagukeneye iri joro turashaka kukubona iri joro turashaka kumva ijwi ryawe kandi iri joro dusange haleluya uganire n'ubugingo bwacu turinde imbaraga z'umwijima n'imigambi mibi ya satani mu izina rya Yesu Kristo ureke turyamye twiziguye tuvugane nawe tuganire nawe ijambo ry'Imana rivuga ngo abukunda ngo uzivugane nabo no mu bitotsi no mu bitotsi urashoboye kuvugana natwe mana ejo mu gatondo tuzabyoke tugushime mu izina rya Yesu Kristo dusenze amen mani bafashe mani baho umugisha mugira ijoro ryiza ubwo na hejuru